Aba baturage baza gusaba serivisi ku biro by'umurenge wa Shingiro wa karere ka Musanze baravuga ko bagira ipfungo ndetse n'ikimwaro iyo bagiye mu bwiherero bw'uyu murenge kuko ngo iyo barebye imiterere yabwo ndetse n'uko bwashaje bikabije ngo bibatera kwibaza uburyo ubuyobozi bushishikariza abaturage kugira ubwiherero bwiza mu ngo zabo ariko bakibaza uburyo ubwiherero bw'umurenge buteye gutya bikabatera isoni kubona butugayishije kubera yuko natwe mu mago iwacu mbese wenda nubwo mba nje mba ndi umuturage wenda sinagira ubwiherero nk'ubu ariko wenda ubwo mba mfite buba bugaragara ku buryo nawe uba uri kuvuga uti uyu ni umuturage wenda nubwo wenda atasize amasima ngo akube ibiki ariko ubwiherero buragaragara noneho kuri kubera buno buri mu bayobozi bwo rero ni feke ubwiherero buduteye ipfunwe kuko ntabwo bajya baradushishikariza kuba ahantu heza umurenge wa Shingiro udafite ubwiherero bwiza njye ndi kubona buduteye ipfunwe tubukwiriye ariko tunaragije mu none twagira dute twaje he kubura uko tugira nyine nimba uvuga ngo umuturage yubake ubwiherero bukwiye ubwo nyine bikwiye guhera ku murenge ntoya ntabwo burya icyiza kigutera ishema ariko ntabwo ikibi ntabwo wagenda uri fiyeri y'ikibi ubwiherero bw'umurenge ntabwo bwakagombye kuba kuriya kubera ko nanone urabona abaturage bari gushishikarizwa kugira ubwiherero bugezweho umurenge wo wakagombye gukora ibitandukanye nibyo turi kubona ngende umuturage ndi kubona ubwiherero budakwiriye kubera imiterere y'ubwiherero bwo ku biro by'umurenge wa Shingiro wa karere ka Musanze abaturage baza kuhasaba serivisi barasaba ko bwavugururwa bukajyana n'igihe kugira ngo abagana uyu murenge bajye babona aho biherera hatunganye kandi hatekanye ni ugusaba ubuyobozi kugira ngo buvugure bwubake ubwiherero bw'umurenge ubwo nabo n'abayobozi ni ukureba igikwiye bakabujyanisha n'iki bakora gahunda yo kubaka tuwarete nzima nziza zigihe tugezemo njye ndi kubona bushaje ubwo rero ndi kubona yuko ahubwo bukwiye kuvugururwa oya ntubujyanye n'ikino gihe nubwo kuvugurura ubuyobozi bw'umurenge wa Shingiro bwavuze ko iki kibazo cy'ubwiherero bwashaje cyane igihe ari koko kandi ko bwakigejeje ku buyobozi bw'akarere ka Musanze gusa ngo mu minsi mike kikazaba cyakemutse dore ko ngo hanateguwe n'ingengo y'imari yo kubaka ubwiherero bujyanye n'igihe nk'uko bisobanurwa na Hanyurwa Baketeho Neste umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Shingiro nibyo koko ikibazo cy'ubwiherero kirahari kandi natwe turakibona ndetse n'ubuyobozi budukuriye burakizi ngira ngo hakozwe ni na bije izagenda kuri ubu bwiherero rero icyo navuga ni uko ikibazo kizwi kandi kiri gukurikiranwa kandi tukaba dutanga igihe gitoya gishoboka ko ikibazo kijyanye n'ubwiherero kizaba cyakemutse nubwo ubuyobozi bw'uyu murenge wa Shingiro buvuga ko iki kibazo cy'ubwiherero kigiye gukemuka gusaba abaturage baza gusaba serivisi kuri uyu murenge barananavuga ko bakurikije igihe gishize ari kirekire ubu bwiherero bumeze gutya ngo hashobora kuba harabayeho n'uburangare bagasaba ko iki kibazo cyakemurwa vuba kubera ko ubwiherero ari igikorwa remezo cy'ingenzi kihutirwa kandi gikenewe ahantu nk'aha hahurira abantu benshi Gaston Nirembere BTN TV ni ikibazo cy'umuturage witwa Mukamuganga Ernestine utuye mu kagari ka Ruhinga umudugudu w'Umuvumu mu murenge wa Zaza mu karere ka Ngoma wahawe inka muri gahunda ya Girinka nyuma ikaza kubyara akitura nk'uko amategeko agenga gahunda bitegeka nyuma yo kwitura inka yaje gupfa ubuyobozi bw'umudugudu burayibagisha iracuruzwa ngo gusa amafaranga yose yavuyemo yajyanywe n'aba bayobozi we ntiyagira icyo ahabwa kandi inka yariye aha yarasaba kurenganurwa agahabwa indi nka cyangwa amafaranga yacurujwe iki kibazo kikaba gikomeje gutuma abayobozi bamutoteza ngo dore ko bamubuza kugira amakuru agitangaho aha yarasaba akurenganurwa muganga Ernestine umudugudu ni umuvugangoma akagari ni aka Ruhinga umurenge ni uwa Zaza iyo nka ndumva barayimpaye 2012 iyo nka ndayitunga inka irabyara inka nditura yituriye na hano ku kagari noneho nyuma yaho inka ijya kurwara irapfa imaze gupfa umudugudu na mutekano iyo nka nibo baje barayihagarikira ese ko twituye inka akaba ari iyacu impamvu tutacuruza inka yacu ni ukubera iki ngo wapi ngo ntago bishoboka inka barayihagarikiye inka barayicuruza no ku bukeye barongera baragaruka baracuruza izasigaye
ubukeye yacurujwe mute maze gupfa acurujwe muteka kubona ubukeye haje umukuru umudugudu bamaze gucuruza banyuzeho ati ngo tuzabagurira inka isubira muri iyi inka turategereza ari amakaye bacururijeho barayatwaye no kugira ngo batwishurize tubatugurinde yisimburiye ntabyo bigeze bakora ari kumpura ikibazo mu mudugudu bakantoteza ejo bundi umukuru w'umudugudu yanteza abanyerondo abanyerondo bameneraho urugi bamaze kumeneraho urugi bafata umwana wanjye w'umuhungu ufite 17 abanyerondo bamukubita ukuboko ariko baravuze ngo nitwegwe abanyamafuti batuzana hano ku kagari baduca n'ibihumbi 10 badushinza ngo twakubise nk'abanyerondo kandi badusanze he mu rugo kwacu ngiye ikintu ndi kwifuza ni ukurenganurwa kuko ngenda ndahohoterwa mu mudugudu inka yanjye bakayikurikirana nanjye bakashumbusha indi cyangwa bakankurikiranira amafaranga bayigurishije bakayamba mu kumenya byinshi kuri iki kibazo n'impamvu uyu muturage mu Kamuganga yambuwe uruhare ku nka ye ahubwo abayobozi b'umudugudu bakaba aribo bakira amafaranga bakayatwara ku murongo wa telefoni umuyobozi w'umurenge wa Zambarushimana Ride Force akaba yavuze ko iki kibazo atarakizi ngo gusa bagiye kugikurikirana uyu muturage arenganurwa avuga ko ntacyo umuntu agomba kubaza ibyo byo biba atari byo kuko umuturage kabone niyo wenda ibyo yaba yakoze bitemewe nabwo habaho kubimusobanurira ariko urumva niba yaramaze kwitura aba n'ubundi agifite uburenganzira abafite uburenganzira kuri rya tungo rye we numva ku makuru muduhaye ubwo twabikurikirana kugira ngo turebe ukuntu twafasha uwo muturage niba yaramaze kwitura koko hanyuma nabona uburenganzira kuri iyo nka ye urumva byaba ari ikibazo rero natwe tugomba gukurikirana kugira ngo turebe ukuntu tuzamufasha ni mu gihe muri murenge wa Zaza hakomeje kugaragara bimwe mu bibazo abaturage bavuga ko ubuyobozi bwanze kubakemurira aho bahera basaba kurenganurwa harimo n'abaranduriwe imyaka n'umushoramari akabasaba ko ubuyobozi bubishyuriza ariko ntibikorwe aho bakomeje gutaka inzara kuko ibyakabatunze byangirijwe Fulgence Mubashanywaya BTN TV mu kagari ka Ruhinga mu murenge wa Zaza ho mu karere ka Ngoma Kankundiye Catherine utuye mu murenge wa Ngambo mu karere ka Kamonyi atangaza ko intandaro y'ibi byose byabaye amafaranga bafashe asaga miliyoni 10 ngo bayakoreshe muri kompanyi y'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro yaramaze gufunguza. Hari uwitwa Boas yari afite ikipe ayobora kuri ayo mafaranga akayasinyira nkayamuha akayasinyira agahemba abakozi. Hari uwitwa Rushigajiki Edouard akomeza avuga ko aba barimo Bowazi Munyakimenyi Rushigajiki Edouard havuga Imana Auguste Habyarimana na Kayishema Aimable nyuma yo gufata aya mafaranga akarangira babifashijwemo n'umushoramari witwa Macumu ufite kompanyi yitwa Macevu washakaga gukorana n'iyi kompanyi ya Kotuka ariko afite amanyanga bakamuhakanira bahise bajyana uyu mubyeyi mu nkiko bamurega kuba kompanyi yaragize iyo umuryango akayiyoborana n'umukobwa we ndetse n'umukwe we aho urukiko rw'ubucuruzi rwaje kwemeza ko uyu mubyeyi ava ku mwanya w'ubuyobozi n'abandi bayoboranaga hagatorwa indi komite we akaguma ari umunyamuryango gusa akavuga ko nyuma yo gutorwa kwa komite nshya yarigizwe n'abamushoye mu nkiko ubu ntarengero rya kompanyi bazi dore ko ibirombe yagombaga gukoreramo ubu harimo indi kompanyi yitwa Komeka batagira kunshora inkiko njyewe narabyemeye kuko bavugaga yuko ngo batanshaka mu buyobozi ndavuga nti ntacyo ariko noneho nanjye nzajye mu kazi nkore nanjye niteze imbere nyuma y'ukuvuyeho nta yindi komite yatowe yaratowe yarigezwe na Kayishema na Boaz Munyakimenyi na Rushigajiki Edouard amakuru ya kampanye dufite ntayo uretse ko tubona Komeka ariyo iri mu kwakorera uyu mukecuru avuga ko ubahangayikijwe no kuba arimo kwakwa amafaranga angana na miliyoni 10 n'ibihumbi 400 wenyine nyamara yaragiye mu bikorwa bya kompanyi agasaba ubuyobozi kumufasha abari aya mafaranga bakayagaruzwa ndetse bakanagereza n'iyi kompanyi kuko avuga ko iki kibazo ntawe atakigejeje we n'umugabo we Matabaru Pascal bagasaba ko akarere kabafasha bakarenganurwa navugishije perezida wa Repubulika mwa na kuri WhatsApp ndamwandikira ndavuga nti ndashaka ko nyakubahwa president wa Repubulika undenganura ku karengane nagize transparency narayandikiye kumuvunye nagiyeyo muri presidency nagiye inshuro eshatu nandikira Kagame
nandikiye Jeannette Kagame kubera yuko ateza imbere abategarugori ndamubwira nti nandenganura noneho bagahamagara akarere bakavuga bati uyu mubyeyi ko afite ibyangombwa bye nka warutsinga uyu mubyeyi nuko bazana abo bantu abanyamuryango bakaza bagasobanura aho kotuke irimo gukorera noneho rero nayo mafaranga bakayatanga bakayishyura kubera ko bayasinyiye barangiza bakajya kundega ibintu bidafite umurongo ntibandize amafaranga ntibandize yuko nayariye ahubwo ngo bandize yuko ngo nayoboye ngo mu bantu dufitanye amasano cyangwa ubuyobozi kugira ngo barengane umubyeyi aho bantu babaze kampanyi aho yagiye kandi ariwo bayisigaranye n'imisaruro bakoragamo aho bayishyiraga Rushigajije Eduard wari muri komite nshya yayoboye iyi kompanyi nyuma y'uko uyu mukecuru yirukanywemo yabwiye BTN TV ku murongo wa telefone ko aya mafaranga miliyoni zisaga icumi atayazi ndetse ko nyuma yo kwirukanwa k'uyu mubyeyi kompanyi yayisigwa izo miliyoni icumi ntabwo uzizi ntabwo uzizi rwose nyuma yabwo satuye mu bika Boas hanyuma tumaze gutaha umuntu witwa Boas Munyakimenyi twagerageje kuvugana na Ndangizi John wagurije iyi kompanyi aya mafaranga n'ibyo adukundira ndetse yewe na Bowazi wayoboye iyi kompanyi abo mu muryango we batwimye telefone ye ngendanwa ngo kubw'umutekano we kuko ubu asigaye atuye mu mujyi wa Kigali gusa umuyobozi w'akarere ka Kamonyi wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu Niyungira Uziyeri yabwiye BTN TV ko yiteguye kwakira uyu mubyeyi bagakurikirana ikibazo cye munyohereze azaze ku karere abaze vice mayor kitwe cyo tuzakora nuko tuzamara kureba tumenya n'abo bantu ko bagihari tuzamanuke tumusange yopfo wari n'abo bantu batumiwe tugirane inama nabo tumenye ukuri kw'ibiri kuba kugira ngo tumenye ese izo miliyoni wazitanze ninde banke n'abantu ese bazihawe bazihaye ngo bigende bite ese kampani yazimiriye he kugira ngo ibyo birombe bitangire bijyemo komika tumenye izo manevure buriya ahantu biba byarapfiriye nabo baturage kandi tuzabaganiriza munyoherereze ariko ibyo tujya duhura nabyo bigakemuka naze tuzamenya abamurenganya ni bande nyuma yaha tukaba twabahuje ku murongo wa telefone bahana gahunda y'umunsi w'ejo bakamutega amatwi iki kibazo kigahabwa umurongo ibarusha impuhwe bihuki Kevin Christian BTN TV mu karere ka Kamonyi ho mu majyepfo y'u Rwanda.